Nje kuri Mike pop pop twak pop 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 bizini trap kuri twak ndi nka Trump ndi nka Covid muri Wuhan sinzi ko ndenze genzi komeze sinzi byo muzi muzi byo muzi ndi nka machine diske D have D fata igihugu buceke namamare mu gace akagozi nge ngace nkore twak buke wowe rukumbi disufite ibanga Nyegera twibaruka imanga nzagukunda rutagu rw'ifaranga shiri mu munamamara gukunda kizindikita oya sinzahemuka bose niye banyaga nzaguhinka n'amata ifoto yawe nyihoza ku gitanda tulo avuri njana nkunda kumva ngiye ngukunda nk'isuka y'umuhinzi Yes, ni Vision TV nkibisanzwe na Robert Niyonsaba bandi hano muri Saint Paul byakubera byiza ushatse kungurira gakawa ibintu by'agafanta niho nsanga muri Saint Paul tugufitiye restaurant igaburira abantu batandukanye kuva ku munwe kugera ku bantu benshi dufite jardin yo kwifotorezamo ukeneye amafoto mwabaje nimwe murenganya abafotografi amafoto apfa bitewe naho wifotoreje dufite jardin nziza yo kwifotorezamo dufite imodoka zitwara abantu zitwara abageni azibakura mu bice bitandukanye abakoreye ubukwe hano twebwe turi naba turi kigo cy'Imana hari giye ukeneye imodoka twana gushingiye akumva ko bitagorana adufite abashambure yo kuraramo ku bantu batandukanye ndetse n'abageni bari mu kwezi kwa buki ushobora kuzangaha tukaguha shambure rwose ubukwe ukabwiziza neza uruhutse n'amahumbezi meza cyane anogeye abayarimo ndetse n'abayareba ni muri Saint Paul sare kindi ntababwira amafoto nagupfana ntuzandenganye amazina yo ntago ndayahindura na Robert Niyonsaba kuri kamera zacu murabona abahungu bambaye imipira y'umweru ariko bo nibikara. Salama basore. Salama salama. Umeze ute? Tumeze neza. Murakomeye. Turashima Imana cyane. Babita abandi. Amazina yanjye ni Saju. Saju. Nanjye ni Travis. Cyo? Travis. Travis. Cyo? Travis. Ah, inka mu kabyara. Travis. Bisobanura iki se? Travis nyine ni umuhungu ukomeye ushyitse. Turi kumwe na Saju n'umuhungu ukomeye ushyitse. Saju. Hola. Hola. Shezi mbogo zungu unge nzanzi muka mu Rwanda. Saju. Nakwakiriye nk'umuhanzi. Uri gushime. Muri gutwika muri no minsi. Nawe urabibona. Saju watangiye kurimba ryari? Natangiye kuririmba muri uyu mwaka ariko natangiye kwitoza kuririmba mu 2017. 2017 kuki watinze se bikagera ubwo bigera 2020 wari utegereje? Ikibazo cyari kirimo ni ishuri nubwo nari nyiri mu ishuri nuko corona nyine yabitindije Imana ikazamuka nkavuga ati njye wagize ngiye studio nkazamura impano yanjye. Izina ryawe kuri sinema mubera rya bingora. Nanjye natangiye umuziki kera na 2015 aho ngaho ariko nyine ibibazo nanjye by'amashuri ayo mafaranga yo kujya muri studio ariko nyine corona yaje ikora umuti. Corona se yaguhaye amafaranga? Corona nakozemo ibintu byinshi nyine bituma mbona ayo mafaranga. Mani corona abandi bari baryamye waribye se? Amenye nabatesheje umutwe ndabwira ati hari ahantu tu umuntu nyine ncuruza twenda tu se niho nyakura wowe wacuruzaga yagiye bivuga muri senga wacuruzaga stempa wacuruzaga drip banagoswe sinzi ukuntu nanjye kaba kanciyeho tu ntakundi ntago ngera kugotwa Saju twagiye nje nkunda gutanga abagabo n'ibihamya kuri Vision TV batagira ngo ndi umutubuzi nje kuri Mike pop pop twak pop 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 bizini trap kuri twak ndi nka Trump ndi nka Covid muri Wuhan sinzi ko ndenze genzi komeze sinzi byo muzi muzi byo muzi ndi nka machine diske D have D fata igihugu buceke namamare mu gace akagozi nge ngace nkore twak buke cyo cyo mfata igihugu buceke
na mama re aya eh wa wa iyo njana urimba mama ni trap eh cyari wayisema nyine usanzwe urimbaga hip hop naho ni bihe turimo nigezweho kandi umuntu ajyana nibigezweho eh kubanga njana zose uriya mini yawe ntaribe eh nge ntaribe niyo ni ndirimbo yawe se cyangwa ni zabandi wasubiyemo barimba iyo njana aya ni ndirimbo yanjye Ngwiki ahita bucece ni YouTube ushatse wajye kureba bucece by Saju uhita uyibona Saju reka nkuvyo gato reka nigire ku muhungu shyitse izina rye kurivuga rya nyobeye umushyitse wese ufite indirimbo uririmbaza cyangwa uririmbiza Saju uririmbiza nge nanjye ngura mu backing oya ni zanje nayo ndirimbiza nge eh uririmba mu yanjara R&B abiyumva ntaribe mpereza Wowe rukumbi disufite ibanga nyegera twibaruka imanga nzagukunda rutagurwa ifaranga shiri mu muna mama ragukunda kizindikita oya sinzahemuka bose nije banyaga nzaguhinka namata ifoto yawe nyihoza ku gitanda to love urinjana nkunda kumva ngiye ngukunda nk'isuka y'umuhinzi you make my lose my mind Wow, ngukunda nk'isuka y'iki y'umuhinzi nago nahinze nago namenye uko mbisobanura eh Saju hanyuma rero giye muri studio uririmbye njyana ya trap ah kugeza ubu ngubu rero umuziki bimeze bite urukumva ni ishuri ririmo ariko covid nyine yatumye ujya muri studio uretse ishuri gakeye eh umuziki ukuntu bimeze iracyari kuzamuka yaracyabura za nkunga zanyu Ubu ngo buri kunkorera umuti bundemeye. Ndagushimiye. Urakoze gushimira. Urakoze umuntu akina uko bitemewe. Nakuntu zankamo byemewe. Eh, undemeye kuko urabona ubu ngo bari ikintu cyewe ngeho ndabizi. Nawe uri kundeba. Ushaka kunera inkunga wagenda kuri YouTube kandika bucece, ugahita ukora subscribe kuri Sajutu 50. Bitatwimanukira. Saju ndamuremeye. Urandemeye. Eh, umuhungu ushitse. Se yo mwa itaho ko gutyo bwo nago mu ruhamane. Twimanukira. Ariko abangu iki giye umuhungu ushitse. Yo. Mwese imana yo kurimba itangiye byagenze bitse. Nanjye imana nayitangiye. Itangiye nyine muri no corona nibwo menye ikintu cy'umuziki. Nkabikora nyine nibundi kubikora nka business tu. Ego go natangiye na Saju Saju nye ni avuni njewe ufatanyije na Saju none se muri nkitsinda cyangwa murafatanye gutya bisanzwe nyine oya nago turi itsinda yuko nyine turafashanya to charingi charingi tutkose turafashanya twebwe to nuko ye tukita twimanukira ngo twikirana buri ariko se zimeta mwiyeguje zimeta muzambara kubebe zimeta zimeta zirahenze ni ibirombe twambaye ubugiye eh ibirombe eh nuko nyine urabizi twa twivuriye GC kwimanuriza umuzigo wacu kabisa none si meta zibafasha cyo ku mizigo yanyu nuko nuko twipinga wajyanishije abona ko bijyana ahantu hose babihuye eh abona ko bijyanye muranyishye hanyuma abasore banjye si umuziki gusa nabonye muri n'ibintu by'amasinema niba nabyita sinema niba nabyita komedi ibyo bimeze bite ni sinema ni filime nyarwanda ntabwo ari komedi ni filime nyarwanda yande imeze ite ite igitekerezo cyayo kimeze gite igitekerezo cyayo ntabwo ari cyanjye igitekerezo cyayo bamwita Divine ndamushimira cyane akaba ari mu Bushinwa ya filme akaba ariyo nyine nico kiri kubera iri mu Bushinwa no mu Rwanda urumva ka innovation ahubwo noneho turaje tubatwike twe twimanukira Divine mu mpeze nimero ze ife unyweza kanamba kabisha nanye tujye twimanukira eh buri arabyumva arabigukorera eh aze kuzimpereza biri serious ntago ndi kumukinisha kuko nimeze iyo filme ni iri mu Rwanda mu Rwanda mu Bushinwa mu Rwanda mu Bushinwa urumva ko amashusho ni 4K ni karite ya mbere bayita regretting kwicuza impano inyigisho ziri mu mwese sinema inyigisho kwa ko projet arasohoka ariko inyigisho ni ukwicuza nawe urabyumva umuntu aba yakoze abafite curiosity bajya kureba kuri teacher divine
uploaded iriho sasa kuma mwamaje bameze bite muzajya munyishura ah nindirimbo imwe gusa niyo ufite gusa ya mfite indirimbo eshatu ariyo mfite ndi kumwe n'uyu murara wanje bita True Love ya ina bucece nase ziri kuri YouTube ari buje ari bucece ari True Love ari niyo bita Do It n'eshatu n'eshatu maze gukora nukuvanga icyo dusatswe no kugushyigikira gusa eke mufite no kunshyigikira Hello people, hello WhatsApp. Inkunga yanyu nayibabwiye no kugenda kuri Saju gakanda subscribe kaburandemeye. Kamisa. Ibyo kuri Saju mu muremere. Mure ndirimbo ze mu kurere na subscribe. Ariko ndaba sponsor nibi, ndaba sponsor baje ntago twabanga. Banze mukore nyine mwemeza abantu kuri umuntu yabantu wese umba sponsorize kuko mwambaye imipira y'umweru. Banze mukore ibintu bigaragara. Garagare ariko rube we byaje no gucamo bana turemera kibaza mbembe ndirimbe shatu muri studio ukora tureme nda bya bindi byawe ndabizi ni bya bindi byawe oya ntaga ari byanje ngiye gutangaza gukora interview wabinkoreye ubwana n'uta bikora nzaguteza imbere y'abantu Saju do it nayo ni yawe wenyine eh oya ndi kumwe ni featuring nayo amwita Mzo umunyakenya umunyakenya aba mu Rwanda cyangwa aba mu Rwanda kwa ibiye bya corona yahise aguma mu Rwanda do it atwe bidukorera ntambwe mbakorere mushaka vasis ibyo ushaka kabisa nge nago wabwisanzuye nk'umuhanzi na ukora uko umutima kwe wa wagihanze nyine nge cyane abasabye ni yankunga ntange kubaremera sinabyanga turemere uri ndakuka nakuka ndakeka ko kabagake ese urabikoda uranyemerida mbona uko mbada ndanarahira sinzatumudida rukundo rwanjye ni wowe nahisemo saro ryanjye ni wowe niyumvamo kuva kera ni wowe nitagaho just be my wife do it just be the one do it I wanna hold you now do it I wanna take you home do it yes yo. I do samba nanje mana yanje imana izanyijyarire mwijuru nseje ndirimbo zanyu zatangiye kurimba zonyine cyangwa nambi urafite tune trimo tukabandi baje mukunda eh mbere nakoraga playback nakoraga playback ndi tronko nakoraga playback nicyo bari banzu banyitaga daf kako nakundaga kuntu yandikaga eh okay kuri daf kuri dafu songs zize songs ne nakunze indirimbo bita crazy crazy eh kwa daf nge ndi crazy mba nimo mfata ma safe nuzakindisha ibya web nana nazibagiye urabona ni tronko me barabyibagiwe nakone eh umusore ushyitse wese bite byawe mane byiza nange ubu ngutu unange meze neza to meze neza utese ubu ngubu murazira hari ubu no gukora abantu bakabibona mura nibi mura na amafaranga nyine eh mura na amafaranga badushaje eh twadukeneye kubigisha namwe umeze neza mu studio harimo ingoma nayo igiye gusohoka vuba bita shaking ndi kumwe n'umusore igiye kuzitwika yo bo baza bayite gato just be ya subscribe nakubwiye uzahita uyibona niho rero abantu bazahita niho tuzakora video ku buryo abantu benshi bazahita bahitumenyera bato Muri yize. Nagubana ko namase nayarwaye. Uzo kuntu ndara nandika. Muri kwandika. Ariko navyuze. Shakinga ni isoka. Ahubwo dufite ni ibibazo. Nese ahubwo ari amafaranga tuzagenda no kuyarira. Ariko yanditse neza. Just we subscribe. Uzayibona ni isoka. Kwamusa. Seje bungo hari ibintu bishyiba hariya ni Saju ni Serge byose ni bimwe. Saju. Naza kuvugira izina nabye. Eh bungo kugeza ibi ngibi bungo ubu nk'abantu muri gutangira ni bikibagora birumvikana nk'umuhanzi ari byo bakeneye. Aho gitangira atabona ibintu nk'ibyo gutyo gutyo ni bikibagora mu bikugeza isa. Eh ibintu bitugora. Abona cyakibazo cy'igihe kwa kuri twa turi ku ishuri aba ari ikibazo cy'ambere kitugora gusohora
kindi cyo kitugora ni mula zamura nyine zo kujya studio kuri codinga ndazo zibi kibazo mura rya tukabonya ikari mikoro cyangwa na mafaranga mura na mafaranga none yikikaze ni video video twa twihirinze ahubwo rite tunayisora bujye mudushimira ko twa twakoye kure ngoma no gushimira umumeri mani mumugisha niwe sponsor wa mbere wanje mfite ikibazo cya promotion ubu ngo bimeze bite se ko nyanganira n'abantu benshi muri mu kigero kimwe ari gutangira akambwira ngo promotion promotion ku bahanzi turi kuzamuka ni ibibazo mwebwe bimeze bite natwe ni ibibazo kubangwa ritangaza makuru byo mushyira indirimbo zanyu ah byinshi cyane ibyo dushyira indirimbo tukayiba twajyanwe nyine byabaye ariko nyine tukabona na feedback yabaye ariko akuyikwatsa nyine akubwira ati zana indirimbo ya tuye tuyifashe byo biraho gusa twigendere naka dufite igihe gito yari kureka tugikoreshe neza tukibyaze umusaruro turukwegeza mu gusoza nk'abahanzi mu kizamuka mu gihe ibyo musaba abanyarwanda ndetse n'abakunzi b'umuziki muri rusange ari n'abakurikiye bari hanze bakunda ibihangano byanyu birumvikana ntavuga abanyarwanda gusa mukumva batuye hano mu Rwanda no icyo mwabasaba mudukubita ingoma mwimanukira mugane wanyu nibukeka ko biza fatira ho gira umudava bukeke gwino tugwe bi ipinda tudong mureke bukeke ibifuka yuzirifungo nibake baziko nzaza nibande baziko nzapfa kwapu na yibere intumwa mukome mbashwanya guze ngo proti bukeke maniga uri mu biki ntazikisi twiberaho nk'abahasla bukeke buc ya nyine ikintu saba abanyarwanda ni yankunga yanyu dufasha mugakurikirana ibihangano byacu kuri YouTube Saju250 Instagram Saju250 Facebook Saju250 hose iyo nkunga yanyu ari ikintu ifasha nubwo mubona ko ari ibintu byoroheje ariko muduteye inkunga ikomeye mboneho no gushimira inshuti zanjye bakomeza kuntera courage imana igumye ibafashe ibahe umugisha ah nanjye Travis cya Travis murukunto ni wowe nkunta nzagukunta nkuteteshe nkwereka ababyeyi nabo babyemede murukunto nti hatari yo nanjye rero ndasaba abafana banjye kujya kuri ibihangano nanjye mbishya kuri channel y'uyu nguyu ubu niyo turi gukoresha ukagenda nawe ugakanda subscribe Saju250 ako kuri Facebook ni Travis, kuri Instagram ni Travis Boy, kahita mbona nanjye banabishyizeho to. Murakoze cyane ndabashimiye kandi mbifurije amahirwe no gutera imbere mu muziki. Urakoze cyane. Nawe urakoze kuturemera.